So abadamu wa social media benshi nabasambanye abandi bamwe na bamwe akabeshi ni kwa mezi bafite system urabona anyambira abantu kwanza umudamu wese tubaho umugabo afite ibindi bintu yuba nubo n'umuntu mumaraga imyaka 18 ukaje kujwigira hangaha umugabo wanje yamwizoga arasambana no kuvuga ngo yarabizi byari impamvu atabyorosuraga cyari gitenge n'inyama hahaga ibitenge ngura ni inyama mpaha niyo mpamvu atabivugaga none inyama zabuze kana muvanye nepfo mu cyaro mwivu azaho anuka ivu ageze social media abonye ya sadaka batanga atangiye koza inzara koza imisatsi guhindura isura atangiye gutwitukuza yasaga n'umuntu urugine urukaye tukuje hanjye kwirambura ama social media nge narahamagaye mfite amavuta uzi ko iyo sura yawe yacuruza kigute se uwo mugabo abibwira uwawe ati impamvu ubona isadaka iza ari nto haza n'ibindi baje kwiteretera kujyana na papa itangaza akorosa iyo sura yawe kandi yacuruza kumbi sinzi ko kumbi baza no kwicuruza yego hari umudamu azi ndi kubona nani buryo heti bari kumwamamaza ngafite ibintu byose byo hehe yaje avuga ubutumwa none buryo hari kumwamamaza so wa mugabo ugiye kuribwa uwo mugwa agenda garame wabye abana yigaramire utangira utegekwe mubaze mwitonde mwabagabo mwe abagore ba social media iyo uvuga ntabwo ari ntago bateshejwe ahago bashaka amarongo kuri YouTube Fite experience nimba umuntu hari umugore aje avanga urabona ngo umugabo wanjye ngewe yarantesheje no mbaza umugabo we ko urugendo njyayo kuyari amaze kumuteye abonye umugabo ufite kashi ajya kumuteza nawe ibindi bibazo madame yakoze ikiganiro wanjye none ngivuga ibyanjye ngewe agikoze ndahari noneho telefone yanjye madamu agifite mu rugo ko twe turahuza tuhumvikana noneho muraharitse umugabo uti muraho ndifite telefone yanjye umva sister telefone yanjye muraho uri umugore mwiza ufite umugabo ndavuga ati katurebe icyo abenshi bangamo isomo rya babona ndavuga ati nta mugabo ufite ako mu izina ryanjye yego wampaye indi foto yako nabonye ngiriho ari nziza cyane madamu ntakandi ndayimwohereza ya madamu kugira ndebe uburyo abagabo b'iburayi na benshi bahopa noneho mbo wa mugore uri mwiza byagenze gute ndabata umugabo wanjye kwashikira nyanze ntiyamfataga neza ariko ndatuje nshaka imana ubu ni test y'umugore ajya ni umugore ukandisha utacinga umugore wanjye so rona bukeye bwaho nza kuza kuvuga ati ariko urankunda ukunda mfite ikibazo kihe nkeneye amadorari magana atatu magana abiri buri mwanya tutu aguyeho ariko rero nimugoroba ujye wihangana wambura ubusa tuvugane video call ndamubwira ati nta kibazo kuko njyewe mbwira madamu tushaka ndebe nti ubwenge bw'aba batipe bavangiwe batazi imana donc arakubwira ati ku mugoroba ujye wambara ubusa tuvugane video call nyine mwavuganaga mu izina rya madamu yego ndi kubyumva byose ndabyumva hari ibyumva byose unajyumva ko ari madamu ari kuvugana ndamubwira ati nta kibazo ndabitegura mbwira madamu turi umugabo rero urabona ko ndi kumurira mu bwonko mbwira madamu tubura hehe mu bwonko ngo kandi ikindi kuta abantu umugabo bizoroha kuki wabikoze tujyana rebe nyine yewe ba madamu bavuga ngo barongoza video call nebe kuri mba bibaho reka dukomeze turi kumwe n'umutumirwa papa bitangaza uraho neza umeze bya nariye ndashima imana nariye kandi mu kandi kari kumbwa ngo mfite inzara mu kandi gato ngo mvugaga ko mfite inzara uriye ko twari turi kumwe mfite abana bane peti wa baraka murumuna wanjye yego mfite abana bane harimo uwo mungana urumva n'ubwo urumva ndi mukuru cyane y'abana banjye babonye icyakura ngimba nariye urumva ko nariye nyine ubwo umugore wanjye yanyubashye y'abana bariye nawe uba wariye bashyuhije amazi nafashe ibyohero bikomeye cyane mu rugo naje hano hanyuma rero amakuru ye meza amakuru yanjye ni meza niyo yandi mumenyereye nyine kuba
nkumya sengera abantu mbohura abantu mbahuza n'Imana kandi ngirageza nange kwihuza n'Imana no gusemba bazimbere y'Imana ngiye gusaba ya nyuma yasaga imaze kuba ye uko wari warabuze uyu munsi uragarutse uti imvura yarahise si hisa sisi wanyagiye Imana yavanye agashyuru mu nzira kugira ngo nkomeze nkore niko ikangubwe gusaba ikintu tari mu kiganiro mbabarira ntongeye gukora ikiganiro rangaguza oya urabona ngewe ukumva ehe nta n'ukuntu umunsi numwe ni wanje mu rugo nicira ndebe umuryango adu yashora kuza adui ugatuma umumenera aho ngaho gusa kugerera mu nzu niba murikureba wende bagurica hari bepfo gutya mashunga kuko iyo cyose adu yashaka guturika inyuma ya hanyuma yo pastor tudatinze cyane reka tuganire akansiga ibirozi yego tudatinze cyane reka tuganire uno munsi a topic dushaka kuganiraho abantu benshi bajya bakunda kubigarukaho nari ndi kumwe na Asmane ejo bundi ari kumbwira ati bano badamu baza kuri social media cyane ko abakore no ngo bamere bavuga bati abagore niba kavugire mu ruhame ariko wenda nkamubwira nti icyo gihe ni icyo gihe ariko ubu ngubu twabonye ubushobozi buri mu mugore ko nta kimugabo yakora umugore atakora ibyo natari byose ariko hari byo dushobwe n'abagore bashobora ariko nanone ugasanga hari indi shusho cyangwa indi sura turi kubabonamo by'umwihariko abadamu baza kuri social media ugasanga nk'umugabo arakubwira ati njyewe umudamu wanjye atari yajya kuri social media urugo rwacu rwari amahoro ariko ahaziye kuri social media urugo rwacu rwarazambye kandi akaza n'undi yiyoroshe umwambaro wivuga butumwa cyangwa umukozi w'Imana so abadamu wa social media benshi n'abasambanye abandi bamwe na bamwe akabeshi ni kwa mezi bafite system urabona nyambwira abantu kwanza umudamu wese tubaho umugabo afite ibindi bintu yubaha nubo n'umuntu mumaraga imyaka 18 ukaje kujwigira hangaha umugabo wanje yamwizoga arasambana no kuvuga ngo yarabizi impamvu atabyorosuraga cyari igitenge n'inyama hahaga ibitenge ngura n'inyama mpaha niyo mpamvu atabivugaga none inyama zabuze kana muvanye epfo mu cyaro mwivu azaho anuka ivu ageze social media abonye ya sadaka batanga atangiye koza inzara koza imisatsi guhindura isura atangiye gutwitukuza yasaga n'umuntu nyine w'urukayi tukuje hanjye kwirambura ama social media nge narahamagaye mfite amavuta yagira mu asanga umugabo sangwa akazi karahagaze kibyica rero abagabo aba bagore bamaze kumva ko ari abastari wabyumvishije abagabo b'Iburaya nabo bafite kuzengera barimo bararibwa nabo abagabo bari kuribwa b'Iburaya ariko hari n'abagore baribwa nanjye mfite amakuru ko ari umugore wagiye kurya nawe murya iki wewe umubwiye niwe umubwiye amwana w'uhimba inkuru nagara kuzihomba kumurya iki amafaranga ngo nese kumurya wagize ngo ni ukurya nuze gusa amafaranga mu buryo bw'ituro bw'ushaka oya yaraje papa bitangaza wibeshya ubwo turi kuvuga ibera kuri social media kandi aza kwitabaza none umuvandimwe ni peti munyikuraho cyane peti muranyandaraho cyane peti ngaje mu mafuta peti sibyo itwaza mu mazamo amagambo reka komeza tv uti ni n'abantu benshi ntwamuvugaho nuko tuba nuko ntago twamubona sawa komeza sibyo ugasanga ntago ari ku badamu nuko twavuze ku gice cy'abadamu reka ture ku bantu basa muri social media muri rusange hari n'abagabo uza muri social media agacatinanga n'umugore urukumva nta mwerureka afite umugore mu rugo ntabwo ati ndo mu divorce bla bla ubundi gihe cyose yego maze nk'imyaka ingahe ku social media umugore wanjye uramuzi sekeye mwese muramuzi mwese mama bitangaza muramuzi umuntu akubise imyaka ine ntuzi umugabo we ntuzi umugore we ari umudamu uherutse madamu uherutse kujya gusura simuvuze aba social media aramubwira ati umvuze ikihe byo mvuga nibyo aramubwira ati ariko uzi ko iyo sura yawe yacuruza kigute se uwo mugabo abibwira uwawe ati impamvu ubona isadaka iza ari nto haza n'ibindi baje kwiyiteretera kujyana na papa itangaza akorosa iyo sura yawe kandi yacuruza kumbi sinzi ko kumbi baza kwicuruza hari umudamu amaze iminsi ndi kubona nani
buryohe tivari kumwamamaza ngafite ibintu byose buryohe buboye yaje avuga ubutumwa none buryohe ari kumwamamaza so amwamamaza gute ubwo avuga ukuntu ni twizo oya no mwifutiye naga ari wo muvuze se buryohe agira abantu benshi buryo hagira abantu benshi azana ku televiziyo yimwe uwo ngwenge niwe mise numba urakoze rero ubyigumanire nuwe no nowe nde ntago nyinye ndavuga ku sinavuga abantu badafite abantu waye urumwe nge mpanga n'umufite ntwaye nuko ko mu masharire ne nakina gutwaye ariko barabigize bayi mwana amaso ibicuruzwa barabigize ku isoko sawa urumva rero deja babaraje baje gukorera iki Imana bahagera bakamenya ko iburayi abagabo babo nabo basesengeye bahupaye nyambwira abantu ngo umunsi mabitangaza avuga ati haranguranye abonye umugabo wo hanze zaba nkize umutwaro uzi inyama mpa uzi ibitenge ngura uzi amashuri nishyura urukumba uzi fresheri mukubitaho uzi ibiho ubizi ibishoro navuga ati wa mugabo ugiye mu bibazo kuko njye akimara kwemera uwo mugabo sizonya no guhahira abantu bazabara babo umugabo abanyangi iki sinakugira guha reka da ubwo no kuba ngo ubonye umuntu ese kiye tuganire umugore avuye ati singa ushaka akaba undi mugabo wakugira guha mwase yari uwo mugabo yakunze ngiye umugore anyaza dufite abana bane abo bana si abawe oya nari mbere tibyumve uwo mugabo yagiyeho yahita ahaha akishyura amashuri yakongera kumbona naba ndangiye nazimira handi hanga usambira handi ubwo yaba ndangije ubu yavuye ati abampinde zero uwo ngo abagiye gukunda n'ufite hiki ngi mpenegura habivamo rero ngiyewe gihe cyose ndambwira abagore banze kwihangana bashaka amafaranga yuko badafite abagabo birigwa none ikindi hari umugore uzuba ati umugabo wanjye ni mubi cyane bafite 18 babana imyaka 18 none nkubure kurungana nk'ubu izikiye ubu nakwiga ingeso ntatangiye kiva kera mfite imvi ndakakaba muri za mirongo si ibyo 40 ubu mfite ingeso ntagize kera hari igihe ushobora gusanga ububi avuga ari ubw'ubusaza bwa ryabanga ryo mu gitanda ugasanga avuga ati umugabo wanjye ni mwiza nta kintu ashoboye ahubwo nako cyane ikindi burya abagore batubaha abagabo ngiye mbagereranya umugabo utubaha umugabo ngiye mugereranya nk'injangwe injangwe ahantu hari inka iri gukama iryama aho hasi iyi nka itetse injangwe iragenda igihe cyose uzavuga ngo umugabo arihanganye arasambura ndihangana anywa inzoga ndihangana imyaka yose ujye wa mugabo yari umukire ahubwo yarariwe yarashize impamvu wihanganaga ni uko yajyaga gupfunda inyama aha gupfunda imyenda myiza aha gupfunda amafaranga none byashize ubushize kwa rubanda uramwerekanye rero kuko nimba waramwihanganiye 18 kuba madamu wanjye nimba nyihanganiye 17 ubu niho ngiye kwiga ingeso se reba ukuntu usigaye ngana n'urugero mbere nari akajene meze neza mfite nk'ubugeso n'urugero ahabwihanganira uyu munsi ntangiye kuba umugabo wiyubashye utinya ibintu byose kwavuga n'umuntu amagambo menshi ubu niho yanyanga haba uvuga ngo nimba agiye kunyanga rero aragaza zanjye usangiye yihanganiye ubwo impamvu utazihanganiraga ni inyama nahahaga ni ubuzima bwiza namutuzagamo none bwamanutse ajya gushaka abandi beza none agiye kuyagira kugira ngo bongere bateke abashyire yanjye ngo yongere igihe ahantu ijya muri kumva igihe cyose umudamu ahazwa kuri social media akaza avuga ubutumwa asa nabi yamara guhindura isura akaza gutuka umugabo uwo nguwo afite hari ibyo arikiye arikiye abagabo bo hanze sigaye numva umugore akazi atarize ngo wazamba ukuntu wajya muri amerika abantu wampa umuntu wanyara muri amerika akankorera n'abana banjye urumva ndashaka kubaza ikibazo baza baza uravuze uti abagore benshi bashaka abantu bo muri amerika sibyo sikuvuze konfuze ntashobora we kuza kuri social media aje gutanga impanuro nk'uko abandi bose bazitanga ni ngombwa ngo ajye gushaka abo bagore cyangwa abo bagabo bari hanze ese kuki tudatekereza ko n'abo bagabo nabo bari kuri social media nabo bashaka abagore bo nabo barimo nabo mwambaje ku bagore cyane nibo ni kwibandaho reka tubanze tubwire ku bagore umugore iyo utari guhaha neza njye nshyize ingo nyinshi ejo bundi nigeze cyangira umusore na terese wa mugabo mubyumvireho na terese umugore byari kabiri mwese mubyumvireho mwese ariko ari umudivorse
muterese arambwa tuzikindi rero wa muse wankunda vote ndagukunda kuri I love you tuzabana arambwa ati nimba nkunda rero condition uzankundira abana umugabo wanje wamenye akundaga abana hantangiye ntamba ntarongora uzabishurira ishuri ubishuri ishuri neze te hein iyindi condition ujunyura hangaha uzunyura hangaha uranyumva utahe saa 12 telefone kiri kiri ukinyereke n'umuntu uguhamagaye umunyereke umugabo wanje wa mbere ntabwo yabikoraga ikindi kandi uje untembereza ahantu heza nimunkunda ndabikoze gutyo ndabikoze so reka mbasobanurire baraka uwo mugabo imana ishimwe cyane uwo mugabo ugiye muri zo ntambara zimeze gutyo azazivamo umenye ko abagore benshi benshi majorite abagore benshi bahusho media bajeho benshi ari abakene batanga ubuhamya barya rimwe abagabo babo ntakintu bafite bagize imana bakora hit babona isura nziza isuti imyenda myiza babona udufaranga abagabo noneho barangije bacunga ingohe hari ibintu bisiga abakecuru bagenduka abajene bimeze nk'ibintu by'ibirungo by'ibivuta bisiga simbizi n'ibyo sinabizi mu bya makiyaje kubyo yakarabye ukamureba ubona abagicecu ariko yabyishye ukabona abajene so rero iyo bageze hano rero baba bazi ko iburayi abagabo baho bahangayitse yego abagabo baho abagore bagezeho nabo barabanga kuko abagore barishoboye iburayi abagore abana baho barinjiza ifite umwana muto aramufasha ifite akazi keza urakora nyine abagore buraya bafite ijambo kurusha abagabo noneho uyu mugabo yagezeho rero yigumura wa mugabo ati none ndishoboye nzarya amafaranga y'umwana bamuhaye nzarya yabo bazaguca mu rukiko tudivurushije gufasha abana nzambaye bose noneho abaje abagabo bazengeye barahangayitse hanze noneho hari abagabo bashinze kuturerera kwataye abagore bacu cyangwa abagore batwanze esheri nzaguhoza amarira esheri nzagufata neza uri kumva desandoye pa umwana wanjye byungukiramo njyewe ntabwo nahomba urumva urumva baraka rero icyo bivugiye ngo iki baraka mwene abo bantu rero abo bagore iyo bamaze kubona ko ubuhanuzi budakora yego bahindura strategy rero yo kuza kurira umugabo wanjye ni mubi umugabo wanjye haba hari ikigabo kiri hafi aho nacyo cyarobye kigahamagara rero cyataye ubwenge kijye kuribwa nyine kigahamagara sheri humura nawe nzagufasha wa mugabo ngiye kwibira ibanga ufite abana batatu ku mugore wa mbere uwanjye afite bane njya nivugira ku byanjye kugira ngo hazigera wikoma ariko ikomye abantu ugiye kumbyazaho abandi babiri babaye banga ahubwo icyenda wa mugabo we kondisi impamvu umugore wanjye yanyanze umujye nkujya mu isoko nk'urugero cyangwa ndara mu bubari cyangwa ndi umusambanyi cyangwa sintane sintakare wa mugabo ibyo cyangwa simpahira abana wa mugabo urisire kuko abana banjye basiga neza wumvishije uzishyura inzu abayo ko umugore basiga neza uzishyura inzu abo kuwo mugore mwabyanye nabo basiga neza wa mugabo ugiye kuribwa uwo mugore agenda agarame wabyaye abana yigaramire utangire utegekwe mubaze mwitonde mwabagabo mwe abagore ba social media ibyo uyavuga ntabwo aribyo ntabwo bateshejwe ahubwo bashaka amaronko kuri YouTube ufite experience nimba umuntu hari umugore aje avangura abona ngo umugabo wanjye ngewe yarantesheje noneho mbaza umugabo we ko urugendo njyayo yari amaze kumuteye abonye umugabo ufite kashi ajya kumuteza nawe ibindi bibazo byajya haha buri munsi n'induru n'ibibazo by'inda mbaje uwo mugabo uti ngewe twabaga mu mujyi ufite udufaranga ufite uduceri noneho aza kurangira njya kuba mu cyaro nubaha akazu gacitse k'ibyondo kandi umugabo uti ngewe sinaba hano umuntu wivukire ngo umuntu w'umujyi sinaba hano aho arajwe ishusho mediya ateretse amaso mu kamera rurombora amaso iminsi ibiri habonetse umuntu umuhaye ituro umutereta umugabo ati yo uri mwiza yakumva hari igihe amafoto ariyo uwo mugabo ari n'igicumbi cyangwa ufite n'ubumuga wabuvukanye umugabo akava mu byiza yabona amadorari 200 ya mbere yaje
tiyo dore mu kabagire ahegere amugabari amadeye magana biri hariya nayita ni nkayicyaye hari iwabo ahanga harabara wa mugwe nzagufata neza nzagutitesha akibagirwa ni magorwa wiwe babanye hehe mu bibaso kandi bagitwaza ririmbye aha magorwa wiwe se cyaro aha rero mwe mutuwa kamera hano banyamakuru ni mwitondera abagore abagore ngo ni abastar ino wa mama Vanessa bose nabandi benshi je kuvuga amazina yabo ntabwo ndi mugwe rwabo ukumva ariko kimwe kibi izingeso yewe nabwiye madama nubona ubuzima kwatangiye ujya ndemo hundi buzima bwawe kuba buzabwiza zubimbira usezere biciye kuko ntago uzabwira abantu ngo arambiwe 18 17 ubusigurambiwe hago uzabwiye ati etega mama franga yankubita kama mafaranga none arayabuze niciriyeho tuzavuge ngo urandambe 17 maze kumenyera ahubwo mfite umwana mukubu none niba namukubitaga nabahimukura umuhungu ari hari arushiki nimba ntarahahaga ubu nabura guha mfite abana bakuru n'abagabo badahase niba hari ndiko afite n'abana ndikuvuga nyine ibyo mba nabyihanganiye yafite kunda abahubwo yego nakomeza abe gucyo rero yarihanganye ahubwo navuge ngo jo yarashaje mu rugero ntaza afite ninda afite ubwaba bwinshi n'urugero hari undi wundi kumva rasiyo kandi nkomeze kumara umugabo wanjye nkamukunda cyane nta rasiyo nzabona reka rero niguhumure ndi ku isomo rya mvuge kuko ngo watahaha gaso rero abagore bahosho media bafite ikibazo mu handi rumwe cyo kugira ngo bashakishe abagabo bandi ba kabiri bagatu ba kare bagatanu ngo bagerageza baremba bazabona umugabo wirirwa haha wirirwa yishamendere vare woze imisatsi ngo baraniwe barushye diziwiti ntagara ugutandukana ahubwo nuburara Joel nimo ntazi ingeso ya madamu uri kumva 18 ntayindi yampishe ntayo ntayindi ba zose narazihanganiye ntayindi yindi ntakwihanganira rero rero impamvu nihereye kuri madamu sinkoma abantu b'abantu rero abadamu bashomeje ari kugira inama mwabagabo muri Burayi abadamu mubirinde impamvu babirinda mfite umugabo ufite yanjye bakuza bakarira umugabo yagutaye turi twenyine yurururururu wa mugabo we wa mugabo uta wa mugore we abana ikintu ugiye kwikorera uzabivamo ari buraya azabivamo nabo amafaranga se icyambe amuhe iki amuhe iki irasho y'abana yagahaye abana agiye mu rundi rukundo hari umugabo bahaye urukundo yabaga muri Sweden umugore wanga mu rukundo kwa umugore afite umugabo akaza akavuga ngo yewe umugabo wanjye hari ikibazo gihari urumva buke wa mugabo aza muri umva yatanze amanyama agura ibi byose agura byose bivanye nk'undi nyama nk'inyama cyane agura ayishira amazahenda ni fiance wanjye abana bagambara ama space meza bitwaye kisuburi banza umve shushu ibyo bintu banza umve nyishushu so mugore w'umuntu ibyo bintu biri gusenya ingo za bagenzi bawe n'abagenzi bacu kabisa impamvu y'ubusenyuka rero buri abu fentage bwa 20 dollars 30 dollars ngiye umushu umwe madame yakoze ikiganiro wanjye none ngivuga ibyanjye ngiye agikoze ndahari noneho telefone yanjye madame agifite mu rugo ko twe turahuza tuhumvikana noneho murahari se umugabo ati muraho ndifite telefone yanjye umva sister telefone yanjye muraho uri umugore mwiza ufite umugabo ndavuga ati katurebe icyo abenshi bangamo isomo de babona ndavuga ati nta mugabo ufite ako mu izina ryanjye yego wambaye indi foto yako nabonye ngiriho ari nziza cyane madamu kandi ndayimwohereza ya madamu kugira ndebe uburyo abagabo b'iburayi na benshi bahopa bahopa mbo wa mugwe uri mwiza byagenze gute ndabata umugabo wanjye kwashikira nyanze ntiyamfataga neza ariko ndatuje nshaka imana ubona ni test y'umugore ajya n'umugore kandi cyangwa utacinga umugore wanjye so rero nabukiye bwaho nza kuza kuvuga ati ariko urankunda ukunda mfite ikibazo kihe mkeneye amadolari 300 200
buri mwanya tutu aguye ariko rero nimugoro ubuje bihangana wambura ubusa tuvugane video call eh ndamugira ati ntakibazo uko wangewe ngira madam tishaka ndewe ntubwenge bwa batipe bavangiwe batazi imana donc arakubwira ati kumugoro ubuje wambara ubusa tuvugane video call nyine mwavuganaga mu izina rya madam yego ndi kubyumva byose ndumva hari byumva byose unajumva ko ari madam ari kuvugana ndamugira ati ntakibazo ndabitegura ngira madamu turi umugabo rero urabona ko ndi kumurira mu bwonko ngira madamu tubura hehe mu bwonko ngo kandi kindi kutabana umugabo bizoroha kuki wabikoze yatujangarebe nyine baba madamu bavuga ngo barongoza video call nebe ko nimba bibaho ndebe ko ufata muranye tufatanye n'umugore wawe wewe nasaba kwanyu menye nyine menye isayigana wigeze umufasha se basha yakana baza atari kuvuga bikize hagati nk'umushumba bumva vendo desanto yariwe ndamwe ati wa mugabo ndamwandikira njyewe ntimwiriwe ndo mugabo umudamu wawe uzandikira ni nandi kwa twacinga shize imise kwa twacinga gihe kirekire ndagira ngo wacyure umwami Yesu ntabwo ibi ngibi uri murakora uzatura amakarito uze gusonoka uze guha umugore irigwa rya yaguhaye urukundo ntubuzi uri muri Suwede we yibereye mu Rwanda nukomeza kuribwa uzatunga abandi uzatunga abandi babana bagabo babandi aba usange mu samoya aya magambo meza ubwiriye umugore wabwiye umugore wawe nakubaka mugakomeza aya mafaranga uhereza uyu mugore uyahaye umugore wawe nakubaka mugakomeza iki urugo so rero nza gusanga bira ari byo byinshi bikurura aba bagore ugasanga njyewe nabaho kandi Imana ndiho neza Imana yarampamagaye uriho neza ariko ufite igikomere cy'uri guhemukira urumva baraka bakatifu yego aba bagore ba social media bafitemo uburiganya bafitemo ubwiyemezi bafitemo amari y'ibyisi niyo mpamva kenshi bahindura abagabo byihuse express ari umuntu wambwiye ngo mbata mbata yarambwiye ati mbata ejo bundi mbata kwishikiganiye mbata kwicisha no yiwe arambwira namwe ati mugabe ntaho yajya nta mugabo urabona ukusoma amafaranga kuri iki gihandure nibuka ijambo kera natetesheje sheri urumva uramutse sheri wanjye madamu wanjye nka mushitoke turaganira naramubwiye sheri ndamutse nkwanze tukadivorose wajya ku mugabo umeze ute nawe ngo urabyumva ntufite vebiti urumva ufite igisenge cyuti cyawe kandi wowe nawe igisenge cyuti cyawe uri kumva n'amaso si Imana iguhaye umunyonzi kuko aje na Yesu ngo si Imana nyine kibuguhaye Imana ntiwakwakira ngo shwi urwego rwanjye uri kumva shwi ngo si Imana iguhaye umumotari njyewe ndi kwa pasiteri ndi mu nzu nziza y'amakaro noga mu nzu njye ku mumotari njye byashoboka ndamubwira ati kubera iki se nyine ko ari Imana njye bimvanyemo aguhereza umuntu Imana iguhaye tuganira na madamu n'abashyira basaza arambwira ngo yego ubishyizeho ukuye ngo njyewe ntabonye umuntu uri hejuru yawe sinashaka nibuka ijambo mbata yambwiye rero ati impamvu ubona nawe ushaka kubaho nawe ari mbata bimwe dutebya hagize umuntu uza ari hejuru yawe ushaka kujya munsi y'ibirenge nambwa ati kumugwa ntibyakwemera wabyumvishije tewe ni munsi ngana n'umudamu turaganira abagore mukunda abagabo banyu nawe abagabo mukunda abagore bimushije y'urugo mukundane ngana n'umugore wanyu umudamu wanyu musoma kuko ngiye mbamva ngiye nuvuka Rusizi turaganira sina divorce ariko akubwira nyari sina divorce nanjye ambwa ati njye mbishatse wowe wa divorce we ntwaye mbwe umugore ariko yakubwiye njye mbishatse wowe wa divorce impamvu ki si wa divorce mwaraganira ngo tuganire ni nini ngi singura mu Rwanda njye mbishatse wa divorce gute se njye nakurya umutima ha handi uyu uzinduka ujya hehe ku divorce kandi nkaza nduwe aniririsha ko wanyanze abantu bose bakaba bafite agahinda bakankunda mbishatse akanya byarabibaye ari
ariko njyewe sinadivorce kuko ndivurosheje ari njye bitangije naseba nabura umugore nabura umugabo kuko wamvuga nabi kabasa ndiyatangije divorce simbo nabafana ariko ari witangije byinzi nakwidefansa ndira ataka njya gutesheje ati mu buryo buheseho ariko pastor nabwa meze gutyo ntaga ari bose ari mwabaza bavuga ijambo ry'Imana bavugaga baza kuri social media banza wumve benshi muri bo n'abanyamafuti n'abanyamafuti wabyumvishije benshi bafite virus urumva zo kunda iki tama ya dunia tama iki ya dunia ari kuzo yambaye mu rugero ikanzimwe akonda atayisubiza kwande iwawe kumva yabo ndi mujyana hehe kwarunaka urumva tama dunia ni mbaya sana tugarutse rero buriya umudamu niba ku rugo niba mvuna bibanzaho cyane yego ngiye hari genje amari cyumweru ntarabona abana banje kwisura uramba simanye mu busimo mpare bara mu cyumba cyabo nanjye ngiye menye mu kazi kanje kamisi yose kazani juro nana niyo basinziri kajya mu cyumba madamu nkaryama bari mu cyabo mu gitondo nani nani basiza kubara mu gitondo sa 12 nyina rabyuka akabaho mu gashya mu kazi kabo mu gati bakajya ku ishuri basindutse mahiryamiye ubwo kabura cyinkaje ku kazi kanye bivuga rero ngo umugore ni usenye urugo nimba vuze ngo nari ihanganye imyaka 18 ahandi hamwe na ha eh ko mu rugero nyambira abantu nigeze kugira madama da tu divorce ni nihera mvuze kubya abandi ni fo mada tu divorce mbishas nabitwara byose nabipanze madamu yambwiye nabipanze nabitwara byose uribeshya sha urumva njyewe nabivunikira yo wakwinjira hamu usanga nakuze dossier hawugera muri riba kubitirindwi ukazaba utazi niba waruzi wawe urumva kuyayitwa ubwa twagani ndamureba kumutina bati nukukishijwe ubu noneho abakishijwe ibyo bakoze ibi abadakishijwe bakoze ibi nje nakwicara mu nzu hano urumva sister ndakora dossier urumva nkayitegura neza ukinjira mu nzu ribi kujyana dossier yawe mu rukiko ukaryirindwi ukazavayo utazi aho urutuye utazi n'imodokari yawe kandi ukabura mfite imodoka atari yayindi ndi mu nzu atari yayindi yawe warariwe ke mungaze zenge muti sheri wabikora ndakijwe sinabikoranye ariko hari abandi babikora besha ruzuyemo hari yabagereza bakiza ariko buriya na wowe yakubwije ukure ni yakubeke ubwo bibaye byaba bwereka nkubwije abanyarwanda bacu mugani mu kinyarwanda ndakari ku mutima gasesekara he rindira gato wivuga ngo ntiyabikora yabivuza aganira ariko buryo ukuri gushirira he ariko ushobora kuganira n'umuntu akakubwira ibi muri sosiyete umugore wawe umugani wa sosiyete ntabwo njye mutsindagiyeho ariko ndavuze ngo biranashoboka ko ndavuze nyine tuvuge ko basi byaba tubiryohorera ibyo ariko tuganire Baraka TV noneho utazi imana umeze gutyo utazi iki imana umeze gutyo akora ibihe mu rugo rwiwe umugore nuba ku rugo cyane iyo umugabo afite ati ngenda kubaka ku rugo niwe bizangira urugo rwawe ruzapfoye riyoze umugabo we umugabo ayihana umugabo mbabarira ngiye ndiko nsenge mpa nihana eh ehoho ayihana nihana ku mudamu wanjye ndashobotse ariko oya umugore umugabo arayihana uri kumva nta umugabo utihana ni ikigwari wabyumvishije uhora wihana mumbabarire natinde nyifunguzo nkundi hano shakora yantumye ntinyire mu mugi muzanire igikoma cy'aba n'urugero ngatinda sinkiza umva sister sinkizane urumva maze wumve nyine bisobanura ko unahizanye mba namucumuje sabe imbabazi nk'umukristo umukristo twenye kwihana rero tugarutse rero kuri aba bagabo aba bagudamu bacu bari kuri social media nagiye gukiza umudamu w'umugabo umwe ufite yanjye urumva ari kumushinja ngo kumuha amafaranga make agatwara menshi kuyanywera yego mpageze nkicara ati mushumba impamvu mfite umujinya uyu n'uyu umugabo wanjye n'ibi n'ibi biravuga
mugabo abagabo ntibagira abagabo ntibagira amagambo menshi mugabo ibintu ku mutwe mbaza umwe ati wa mugabo nawe kutaverisa ewe akoreye yose kutaverisa verisoma mugabo ati we bivuze nabe mose sikushaka nyine kwera kwera yose ayazana iyi nibyo nibyo none se rimba guhaya ibihumbi jana atwara 20 humbi iki uri kumva ngo ho yango bwa afyanda yajanye aje yampa yose wabikiza utaho nga naricaye ndabireba umugore yashaka ko umugabo azajya mu yose n'ikindi kandi ntiyumva humura gacupa ni cyaha n'ingeso ziba ari guhaha buceye murayumva neza buceye shiti imana mbagira inama ndabigisha umugabo asemba bazi abati no kintu amande muciye nimba nkunda koko umva gwa rukundo nimba nkunda koko ndashaka telefone ibe hano telefone ibe hano ndashaka ndashaka kuko agomba kujya amahoro amahoro amen amen mushawe imana n'ibindi amen akiri umugisha wawo yani kamana ko rugende eh amen kamana urumva kamana aranyemera ubona kamana atanyemera nabagita aranyemera bagita bagita amahoro y'imana nabagita aranyemera eh kamana kandi urizera ibaye nuna nawe ugiye kube amen Amen, come on. No, no, Mugira, O Mudam. Namgati, Mada. Araguha, very so my yo say. Urumva, very so my yo say. When I can become a fook. Goya, Gonjewe, Urumva, Gonjewe. That's because I go to Simuabari. Urumva, Baraka. Rumuraman was one ring. Simuabari. Nguanurugamba kumugati hangane kunda umugore w'umugabo wawe utagende ukintu runaka ibi nabikora tuzabana ese ubundi reka nkubaze papa bitanga ubundi nitegeko kubana n'umuntu kandi ubona yuko bitari gushoboka ko mubana erega ntago ari itegeko kwihambira ku muntu ngewe mbwiye baraka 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 ngewe umudamu wanjye akubwiye ngo jo wenda gusezereye nakwihuta vuba nkajya kwa masasu akura mu mfuko atanga ituro Mugore wagusezereye bajya kamasa. Nyine umuntu kwanga kugira ankoreho za makana kiziwe azinkorereho tubana mu nzu. Yambwiye ati singukunda simwe mbomba. Wabyumvishije. Rono wa mugabo ugiye kumujyaho nge bwa mina bitangiye. Ni ukuri kw'Imana umugore anyanze abana sabanje. Wahitumwa mwiyakana byose. Uwo muntu yemera yaramufite kuva kera. Ubwo nagiye nafashe imiruho ashyira abana n'uwahamagara abajya kunyendereza papa itanga wowe bihakanye amaraso yawe oya nta mugore wawe mwashakanye utagomba kwihanganira nimba nyihanganiye ingeso ya 18 hari n'indi yavutse aransazishije angize isenzegeri none ngo aragiye agiye he aho bana bo nabajyane bose amaherezo yazakazaba yawe ugasigariraho njyewe uwo ngo nanye nzaba ngiye kuzana unyemera abo nzabyara nibo bana banjye nibo zaho ndi kumwe nabo nibo banjye nabo wanyanze we hari ukuntu yagira ku ruhande akabajomba mu bandi ni ntabizi none wa mugabo wabajombagamo akaba ariwe umujyanye nuko ahita ubyanze tayari reka dukare ku musozo rero bano badamu bose bari kuvuga ati bamwe muri bo ariko hari abadamu beza hano dufite nk'aba Jeni Kabanda, Madame Bimana, Kabaminyon, Abadamu Bimana, Mama Bitangaza, Urabizi no Madame Bimana, turagendana, Bo nkaba Fani, ba Madame Bimana, nkaba ba Serine, ba bakuba ba Madame Bimana, hako hari abantu bafite parapara hano. Parapara wajya waje guhahira hano. Gutungira abana ku social media. Mu byukuri rero ndagira ngo mbabwire kuko murebe ukuntu twabigenza ntimwundi twabagabo banyu hano ntiyahahaga ntacyo ndera amaze yari umuntu uciriritse imbyibutse ndasara ndahamuka imbyibutse nshika intege umugabo ni mubi ukize undi mudamu n'umugabo ndamukize umudamu arambwira ati reki dupfa n'umugabo wanjye byibuze yarankubitaga akampa igitenge yaragiye ngiyo akakwishyurira inzu urumva yaragiye ngiyo akanyuza amafaranga kuri mobile money ngatuza ariko uyu munsi afite umunwa nta n'ikintu afite
mbaza umugabo wa mugabo we wagabanyije umuntu ntacyo uriho ufite n'umuntu umugabo ati nose umuntu afite n'ubuwe arambira ngo byakira byose garabyibutse ngo namukoreye ngo none kubwibyo rero ngafasha icyemo nta kintu mu mariye ngo ndamuhangayikije n'ibyakera byibutse afasha umwanzu ngagiye mu cyumba cyiwe ndabunga mbona imana isiko zikitangaza umugore akahe mu cyumba rero abagore bashomedi mubirinde mwabagabo mwe abagabo tuzavuga butabagabo rero tuzabivugaho nibasiriye bamwe hoye mubirinde mutabona mugiye gusombira abandi bagabo utunga abandi bagabo abana abandi bagabo abanyo bwa muziko ngo ni inkundo inkundo za kondisiyo izo si inkundo inkundo zimeze nk'iziburaya izo si inkundo zo mu ngo umugabo arandegera inshuti yanjye njyayo ngezeyo aramwe cyo mfa n'umugore wanjye yamubwiye ati ku mabanga y'urugo ahita ambwira ngo yo ndibutse amafaranga ku telefone wayagaruye kuri mobile money wayagaruye umugabo akubwiye ati cika intege ati urabona umaze isuzugura numva ngo ni inkundo z'iki nk'iz'uburayi tuzinde mu banyarwanda ziveho mu nyina ya Yesu Kristo amen urakoze cyane Imana iguhe umugisha amen.